Neza neza hamerereye ni mu ntara y'Amajyaruguru, akarere ka Burera, umurenge wa Butaro. Uyu mureba akaba ari umupaka utandukanya imirenge yo muri aka karere ka Burera, ari wo Butaro ndetse n'uwa Rusarabuye. Igihe tubatembereje ahantu hateye amabengeza gutya bitewe n'urutare ruharangwa, akaba ari urutare rurerure rufite ibice bibiri, gusa muri iyi nkuru turibanda ku gice cya mbere. Nk'uko mubibona, ni urutare runini rushokaho amazi menshi cyane. Ushobora kwibaza uti: "Ese aya mazi ashoka kuri uru rutare aturuka he?" Niba mubyibuka, mu nkuru y'igishanga cya Rugezi giherereye mu ntara y'Amajyaruguru mu turere twa Burera na Gicumbi, twakomeje ku mugezi munini ugicamo ukajyana amazi mu kiyaga cya Burera, nacyo kiyohereza mu kiyaga cya Ruhondo. N'ahandi rero aya mazi aturuka uretse mu gishanga cya Rugezi giherereye mu gice cy'amajyaruguru y'uru rutare. Ku bijyanye no kwirinda impanuka, ubuyobozi bw'akarere ka Burera buhora bushishikariza ababyeyi kurinda abana babo kugira ngo bategera cyangwa se bagakinira hafi y'urutare, bakaba bashobora gutembanywa n'amazi cyangwa se bakahakura indi mpanuka yabaviramo n'urupfu. Ndetse ubuyobozi bw'aka karere bugakomeza kwibutsa ababifite mu nshingano kurinda buri umwe wese babonye ari ahashobora guteza ikibazo ku buzima bwe. Ikindi kibazo ushobora kwibaza kandi, ushobora kwibaza ngo ko muri iki gishanga cya Rugezi haturuka amazi menshi, tukaba tubona ku rutare hashoka amazi makeya, andi yaba ajya he? Ni ukuvuga ngo amazi yose aturuka mu mugezi wa Rugezi ntabwo ariko yose atemba kuri uru rutare, kubera ko amwe anyura mu kugira ngo abyazwe ingufu z'amashanyarazi mu rugomero ruri hepfo gato rwitwa Rusumo Waterfall, tukazagaruka mu nkuru y'ubutaha narwo turuvugaho. Niyo mpamvu rero kwa runo rutare mubona hashoka amazi makeya mugereranyije n'aturuka mu gishanga cya Rugezi yose. Kubibagiwe izina ry'uru rutare, reka tubibutse, barwita urutare rwa Rusumo, rufite ibice bibiri. Gusa muri iyi nkuru twaje kwibanda ku gice cya mbere, ubwo rundi tukazagarukaho mu yindi nkuru. Ku bijyanye n'ubukerarugendo, mwabibonye, ni ahantu heza cyane umuntu ashobora gusura kugira ngo amenye ibyiza bitatse u Rwanda, by'umwihariko akarere ka Burera, dore ko urutare narwo ruza mu hantu hateye amabengeza mu ntara y'Amajyaruguru ndetse n'u Rwanda muri rusange. Akaba ari urutare rusurwa n'abantu benshi cyane baza kuharuhukira, kumvira amahumbezi ndetse no kuhafatira amafoto. Ibi byose akaba aribyo bituma uru rutare rwa Rusumo rusurwa n'abantu benshi bavuye imihanda yose. Nk'uko mwagiye mubibona muri video yacu, mwagiye mubona aho video yagiye isa nk'aho irangira tugasubira haruguru. Aho ngaho niho igice cya kabiri cy'urutare rwa Rusumo gitangirira, igice tuzagarukaho mu nkuru yacu y'ubutaha. Gusa ikintu cy'ingenzi twaba tubabwiye ni uko igice cya kabiri gisumba igice cya mbere ku bijyanye n'uburere bw'ubuhagarike. Tubakumbuje icyo gice cya kabiri cy'urutare, ntimuzagicikwe. Kuri mikoro Zero TV mwari kumwe na NCR Cedric. Urwo rwa rutare rwa Rusumo, igice cya mbere, ruhana imbibi n'imirenge yo mu karere ka Burera, ariyo Butaro ndetse na Rusarabuye. Turabifuriza kugira Imana mu mutima, ubwenge mu mutwe ndetse n'amafaranga mu mufuka. Mugire ibihe byiza, asante, asantene.